Aha nyirankotsa we, have have have. Hanyuma se ubwo ukazabona bizarangira bitera? Nyirankotsa, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he, Nyirankotsa? Amashyari n'inzangano, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi, Nyirankotsa. Tibira. Nyirankotsa, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he, Nyirankotsa? Amashyari n'inzangano, Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi, Nyirankotsa. Ushatse kuvuga ko Lilise yongeye? Ngo yongeye vuga noneho ngo yakuye agahu ku nnyo, yareruye. Nta muntu noneho muri karitsiye utabizi ko Ruvakwa yabaye umugabo we. Abantu bose barabizi ko? Yego. Bose? Njye ndavuga ngo Vanessa ugira umunwa. Ariko riraranyibagiwe cyangwa azi ko nahindutse, Noneho ubu rero naje ndenze. Ubu noneho naje nta pardon mfite, nta mpuhwe ngo nakorera kubyaye cyangwa se nakubyaye. Ubu noneho nta mpuhwe mfite. Mama, ibyo ubundi uri kwivugishwa n'ibiki? Buriya rero uramuzi cyangwa? Ndakubwiye ngo wajya noneho ubwonko bwibutse yarabubuze. Ni ukuri ndakubwiye Ariko ngo nzamwibutsa. nzamwibutsa. Bahageze isibaniro. Nzamwibutsa. Njyewe nyirankotsi uranze, wowe uranyibagiwe. Oya, ntabwo nkwibagiwe rwose mama, na mani yawe ndabizi ko nawe utoroye. Ngo yatwaye Ariko iki? sinzi- Ni ukuvuga ngo icyumba cyanjye niwe uri gukirimo. Nugira n'Imana bazaguhereza, baraza kuguhereza amakari. Inde? Wowe. Ngewe nsaba karibu mu rugo rwanjye? Cyangwa mwirengagije ko nabareze nkabakuza? Ubwo se wakoze iki wowe nk'umwana wanjye? Ako mama, nawe nyumvira none ngo nakoze iki? Sinari bukore iki? Nese si we nasize hano ku rugo uyobewe ko rira adashobotse? Wowe wakoze iki niba utaransigariye ku rugo nk'umwana nabyaye? Wumva ubu se? Ubu njyewe navuye mu rwanjye atari ukugira ngo nze nkurwanire ishyaka nyine. Wareke nyina ka kagabo kawe. Ndekana nawe, ntabwo narekanye nawe nyine. Nese ubundi wowe ibintu wari wikoze, ubundi wowe wari ufite ubwenge buzima ku buryo wifata ukimena acide? Wumvaga se ari nde uzaza kukurwaza? Iyo nayimenaho se nari kuba naravuye muri gereza? Ariko uzi ko ufite ikibazo? Nese nari kuba naravuye muri gereza? Undi se wabonye Aya yari amayeri yo kugira ngo mvemo, urumva? Ubu ntabwo uri kuntu noneho nsigaye nsa. Ubu ngubu noneho ntabwo, ubu ngubu ntabwo wavuga ko ndi mama wawe, ujye uvuga ko byibura undi nka mukuru wawe. Kuma wagiye umbabarira. Mwese guseka, ubu ngubu ukwiriye kuvuga ati uyu nguyu ni mukuru wanjye, cyangwa uvuge ko ndi nka nyoko wanyu, utazananyicira isoko uvuga ngo ngiye ngo ndi nyoko. Weho isoko ryawe ripfa uko bwije nuko Utazagira bukeye. ukumva. Bakubyarira abagabo, ubu mu kanya uraje uzana undi. Ariko ntukansuzugure ngo unamenyere bigeze aho ngaho. Ubu ndagusuzuguye cyangwa Kuba ugiye mvuze kuba ibiri kuba ngo- kuba uri inshuti yanjye ya hafi ntabwo bivuze ko ugomba kurengera, urabyumva neza? Ikibazo gihari ni icyarire cy'ukuntu yantwariye umugabo uri hano. Ruvakwaya rero nawe yareruye, yavuze ko riri nta kuva aha ngaha. Ariko Ruvakwaya naza azambona. Ngo nicyo bashaka kumbwira ro? Ariko reka nkubaze. Wenda nubwo ibintu byose ngewe waje ukangira umunyamafuti nkumva ukuri kwanjye, saba ibyo narabyemeye, no kuva kera nikombe unikumbane. Ntacyo mba mbeshya. Wowe muzima se, wowe muzima witwa muri muzima, ntabwo naje ngasanga imigirigiri y'abasore aha ngaha bitwa abawe? Ntukukire abana ntakomereza nabi. Nari se ntabatutse? Naraje muri kandi. Njyewe mbyara imigirigiri? Icyo ntahakana, bariya bana ni abawe. Reba nk'abahemu si fotokopi. Reba uriya muhungu wundi. Ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa cyane wenda tubigemo cyane. Ntabwo ari ngombwa se? Ubwo nihurira n'abana mbere nyirasenge mu muhanda nkajya umpemukira uhari kumbane. Ariko ubundi uhemukira iki? Uwo muhuriye mu muhanda wese umuhemukira umushaka wiki? Hari umuntu muharya umuntu ashaka kugusitaraho. Uri wese. Nagusitaraho Uri nyine ukazura ikinonko. Kamera. Uri urucaca, umuntu agusitaraho ate? Ubundi se ko ari uko ari wowe nubaha, wagize ngo hari umuntu wapfa kunkora ibyo yishakiye nkamwihorera? Ariko ko Rurangwa yapfuye atarebye ibi bintu koko. Uretse kukubaha wowe nyine, mugize ngo hari n'umuntu wankora nk'ibintu nka biriya, ngewe simpite mwica ngo bamuhambe. Ariko ibi ni ishyano. Reka rero nkubwire, ntabwo waje kwica mu rugo rwanjye. Nta muntu, ariko simbuza abanga. Nkubajije impamvu wabyaye abana bangana kuriya bakarinda Ibyo bakura ngibyo, utaratwereka. ibyo ngibyo ndabanza mpera aha ngaha. Ntabwo ngomba kujya kubyara ngo maze kuza gusaba uruhushya. Ntabwo ibyara ari wowe uyimbikiye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ntuzongere kumbaza ngo kuki nabyaye simbikubwire, ntabwo ari ngombwa. Ariko wenda reka nkugirire impuhwe nka mushiki wanjye ngusubize, sibyo? Reka mpere kuri Kennedy, niwe mukuru. Kennedy niganye na nyina. Mwigana mu ishuri rimwe? Twigana mu ishuri rimwe muri universite. Mumutera inda? Nza kuza kumutera inda, ko twarakundanye, mutera inda sinamenya yuko namuteye inda, turaburana, ndamubura nawe arambura. Nyuma rero naje kumenya ko umwana wanjye abaho, umwana wanjye ndamutahura. Icyo kirarangiye, ngira ngo urasobanukiwe. Hari na mbona ari babiri. Reka tujye kuri Kevin. Kevin ni umuhungu wa Nyirankotsa. Nyirankotsa naramuterese, ndi umusore ushaka kurongora, ndamutereta, ntibyakunda, nako twarakundanye rwose, ndanamukwa. Ese wari Nyuma uyu mugore wundi wamukuye? yaje kuncika, uretse nyuma yaje kuncika agera atanasezeye, ajyana inda yanjye. Ibyo nabyo nza kuza kubimenya nyuma yuko twabyaranye. Umwana wanjye ndamutahura, ntabwo umwana wanjye ashobora kuba hanze jyewe Rurango, ntabwo umwana wanjye yaba hanze mureba, urabyumva? Ni icyo ngicyo, ngira ngo nacyo kirakemutse, urabyumva neza? Nibyo nakubazaga abo bana aho bavuye. Hanyuma rero reka nanjye ngire ikindi kintu nkwibwirira. Ibyo wigira byose, kuko ndabizi neza, nubwo waba wasabye imbabazi, nubwo byaba byagenze bite, Roza ndakuzi. Nzakubwiye ko hari ikindi kibazo nazanye. Ndakuzi neza rwose, utuze umenye neza yuko madamu wanjye iyi mitungo yose ureba, ibyo dufite byose n'ibyo dukora byose, nibura 80% niwe, ni ibye. Yego. None se reka mubaze. Wowe wumvaga ibi bintu byose Reka mubaze. narabikuye. Nushaka unkubite. Noneho nushaka unkubite, noneho njye nabyemeye. None ko nagiye gushaka muri Kongo bagusiga mu mitungo y'iwacu, wowe wayishyize he? Imitungo y'iwanyu? Iyi mitungo ya data na mama wayishyize he? Imitungo ya data na Riri! Oui, Riri! oui. Ako ufite ikihe kibazo ko nahereye nguhamagara, ntabwo ubwo wumvaga? Ntabwo mva ko ndi kuguhamagara. Nakumva. Ubu se ubu ngubu wavuga gutyo ndi hari inyuma nkakumva, nkumva ko uri kunyitaba. Nagurya. Nagurya ku buryo ushobora kuzamura umwuka uvuge ngo karame mama ndakumva. Aho mama, reka nkubaze. Uwabona ndimo ndavuga ngo ahubwo nubwo nzongera kwita mama. Cyakora nzajya mvuga ka Nadine. Na Nyirangiri na Nyirankotsa ntabwo nzongera kwivuga. Wavuyemo hano wibuke ko nakubyaye, uri kubyumva riri cyangwa ntabwo ubizi? Urabona tutangana. Ahubwo byakagombye kugushimisha ukaba proud ya mama wawe yuko ufite mama wawe ukiri mutoya. Reka reka ntuzongere no kuvuga ko ahubwo Noneho biguteye isoni. Ntabwo binteye isoni. Ariko Ni nyine ukuvuga ngo inda yanjye wavuyemo urayipfobeje. Wapi, ntabwo ari icyo nshatse kuvuga, ahubwo nyine turangana rwose. Mbabarira, ngiye kujya nkwita Nadine kandi ujye umbabarira witabe. Imitungo ya data na nyoko se. Ntabwo uzi abo yabihaye, ntabwo uzi abo babihaye. Ko ari we mwasigaranye, nushaka Uzagenda ujye kubiburana hariya. Mburana iki? Ko Uzagenda wari ujye uhari? kubiburana. Ko wari uhari? Ni wari Uzajye uhari. kubibaza hariya. Ni wari uhari. Wowe Ngewe wagiye impamvu naje n'ahangaha, wenda rimwe na rimwe Wajyaga muri Kongo ariko gukongora ibiki? Ntabwo ari mwe mwashingiyeyo, ntabwo ari mwe mwakingiye. Wenda nubwo harimo ibyo bampimbira, ariko rimwe na rimwe ntabwo nzi ko n'imitungo yacu iri ahangaha. Uzagenda uyiburane, nta mutungo wawe Noneho uri hano. ubanyereke njye mburane noneho. Nta Nimba mutungo atari we wawe. wabiriye amakuru Umva mbaze nkubwire, nta mutungo wawe uri hano muri uru rugo. Nushaka kujya kuburana imitungo yanyu yawe, uzajye kuyiburana aho uyibona. Uzajye kuburana imitungo yawe aho uyibona. Hano iyi nzu yubatse ni mu isambu ya Rurangwa. Ndetse njye nakubwiye uko njye ndakubaza noneho ibyacu aho wabishyize, kuko Hano rwa rutoki, hano hari urutoki, hari insina uhabona? Zengurutse amaso urebe, hari insina ubona aha ngaha? Ka kazu se ka so Rurangwa, hari ako ubona hano? N'igikoni cyanjye cyangwa toilette, hari ubwo ubona bihwanye? Ibi ni iby'umugore wanjye yavunikiye, urabyumva? Ubundi ni uko akwihorera, ashatse yagusohora mu isegonda rimwe gusa, yagucisha hariya hejuru, bagatura hariya hanze, nuko aba yabaye imfura. None uraza ukimotsamotsa ahangaha, ushaka utuze. Rero ibyo mbikubwiye kugira ngo utuze. Noneho nawe Umenye ko hano nta mari yawe ihari. Umfashe gushaka iby'iwacu kuko n'uwabisigayemo. Nabisigayemo se? Mwe mwasize mugenda umuzamu. Ese byagiye he? Naragiye nanjye ndabita Ko ndigenda. bambwiye ngo ni Nanjye narabitaye ndagenda, nkuko nawe wabitaye ukagenda. Kuki utagarutse kubibaza se? Nari nzi ko Hashize imyaka ingahe harya? Nari nzi ko uhari kandi ubihagarariye. Hashize imyaka ingahe? Ntayo nibuka. Urakoze cyane. Nuko rero tuza, umenye ko aho uri atari iwawe. Niwibeshye ukazana ayo mahane yawe, yewe nkubwire, uzabagiye wifashe. Uyu mugore wanjye ndamuzi, naramwirongoreye, ndamuzi. Nuko Nuko iki? Ntacyo. Barambwiye ngo uranarogana, simbizi, ntabwo ibyo Ariko ntabwo ndi ndarogana. bubijyemo. Ariko mama we yapfuye wigeze Ntabwo ibyo ndi yagusigiye uburozi ko ari we yapfuye uhari, wigeze Ntabwo ndi akubwira ngo bubijyemo. uzabunzanire? Nivuganiye na Karaveri kuri telefoni, ibyo bintu babimbwiye. Uratinyuka avuga ngo utewe isoni no kuba ngiye ndi mama wawe? Ntabwo ushaka kugira isoni ko wantwaye umugabo? Ko mama, kuki ushaka kugaruka? Ibintu byarangiye. Ahubwo si ibintu Vanessa yambwiye nibyo cyangwa ntabwo ari ibyo? By'ibiki? Byo uzi wowe. Mbese naragiye hano haba iwawe? Ese wabikuye? Mbese wabikuye? Rega uri kwifata wigize nk'akantu keza. Umva, turaziranye wa mwana, narakubyaye, uri kubyumva? Ariko ubundi mama, reka nkubaze, ko uzi ko ruva kwa yatabyara, ko nta sano n'iri na rimwe mufitanye, wandetse nkakomeza? Ni ukuvuga ngo ngewe nabashakiye ubuzima kugira ngo mubeho, noneho untwara umugabo. Bose mama, reka nkubaze. Uranatinyuka ukanyita mama wawe warantwariye umugabo? Ariko uzi ko ufite ikibazo. Mama nyine, umva ikintu nshaka kukubaza. Ngewe waratuzanye, sibyo? Narabazanye ndi kubashakira ubuzima bwiza hano. Birumvikana, sibyo? Yaranadutunze rwose, yaranakoze. Noneho kunyitura, ugomba kunyitura ujya kumutwara, uryama mu buriri nyoko yari arimo? Nuse ni irihe sano mufitanye? Vane, nundebera ishyano hano. Kandi wasanga uri kubimubwira akabihakana. Niba muri ku kibazo cya papa, nawe nabihakane, ngenda hano Wajya ugabanya kubigushinja. amagambo, wajya ugabanya Indi ugabanya amagambo, ngenda ukubeshyera mama. Nibyo nakubwiye, nibyo. Nibyo se uzi? Jewe Nta kindi mwaba murimo. Ariko riri ugatinyuka, ngiye nkasohoka nkagenda, uzi n'impamvu biriya bintu byose byabaye. Cyakora reka nkubwire, witegure, hari ahantu narindi nawe Nanjye ugomba kuhajya, urumva? Nanjye iki? Vane, wakwinjiye Nkwiyame, emera ibyo mama ari kukubwira. None se ubu utangiye kuza Naho bihakanye. Umva nkwiyame wa mwana we. Kugarura ibiki? Urumva, njya kugenda ugasigara uryama mu buriri bwanjye, watekerezaga iki? Uzi ngo nakoraga no ku rugi rwabo, bendaga kunyica ngo niwe, akampa n'amasaha yo gutahiraho nya. Mbese hano ni Ngo iwawe? niwe. Nzaguca amaguru se basi uzagume mu nzu, nibwo uzamenya ko ari wowe, cyangwa nzagutwika ibyo bintu byawe hano. We nashyiramo urusenda, urumva? Waba ugize neza. Nashyiramo urusenda ukazajya ugize utandaraje gutya, uranyumva neza? Ndekera umwana. Mose, ubu ngo mama yavuye aha ngaha, wowe utangiye kuvuga ibyo bintu. Utatewe isoni se no kuba warantwariye Sibyo? umugabo? Rata mama, mumbarize ko utatewe n'isoni zo Kuki gutwara papa. ubuneza bano bana? Abana ubona gusigiye urugo, noneho wereka uwuhe muco? Reba hano, ni uwuhe muco werekanye bano bana? Subiza ibyo mama ari kukubaza, ko ari njye wari warifatiye, bimusubize. Cyakora witegura ucunge sana hano hasi, urumva? Nazaguhemukirana nakwibyariye. Ntabwo ma Ucunge. Ushyizemo nk'urusenda nibwo yahita akeka gutwara abagabo b'abandi. Ako mama, muri mubi. Nagukuramo. Kuganira na Karaveri, ushake rero utuze, nuza kuroganira ahangaha mu rugo rwanjye, igihe ubwanjye umva nzihamagarira RIB, mbabwire bazane amapingu, yaba azirika umunwa n'ururimi bayazane, azirika afunga amaso ayo ngayo yo atareba nayo bayazane bayafunge, ayafunga aya matwi atumva nayo bayazane bazirike kuri ayo matwi, afunga amaguru ayo ngayo n'ayo maboko ukoresha ubwo burozi bwawe nabyo babikore, wenda bagusigira amazuru kugira ngo uhumeke udapfa. Nzajya ngusura Mageragere. Erega inkozi y'ibibi ni uko nguko bigendekera. Ukigira n'impuhwe. Isa nigendere, ngira impuhwe, ariko ndinda njya kukugirira impuhwe tuba twafatanyije ayo mafuti yawe. Ariko kuki uri umukobwa wabaga umwana mwiza ku ishuri, ngo hari ikibazo ibyo byose waje guhinduka? Abantu baraje barakuncometse, barakunteranyije, ariko n'ubundi nta kibazo ngewe mfite. Ni uko nyine nawe ugendeye ku byabo yewe. Wowe ubwawe urimo uranyibwirira ngo nuko ngo bagusitayeho ngo nashaje. Hari ikindi kintu nongeye. Nuko washaje ukiri mutoya, ubwo wahita umurangiza. Batihagura, si ibyo bintu nabyirengera njyewe, ariko nyine nta mbaraga nazo ujya uza nyine ufate imikandara uzitagure uzanyice unkurikize mama. Erega ntabwo nakwica njyewe, ntabwo nakwica, ariko kugukubita ko nzagukubita, nzasiba kukuvuna igufa, ariko nzagukubita. Ubona unkubitira imbere y'abana mbereye nyirasenge, bwo uba urumva ari indero uri kubaha? Ibyo nta kibazo, mbese nigendere, nigiriye mu kazi, ibyo bindi ni ibyawe. Dore waramfashe umfungiramo hariya nifitiye udufaranga, barangije nzisanga baransatse, baranyibye. Nta wagusatse, nta mwana wanjye wiba, nta mwana wanjye wiba. Ubwo ahubwo igihe cyo ntabwo usiga nkubwiye, usigare witonze umeze neza, nigiriye mu kazi. Ayo mafaranga se neza uzayanyishyura? Nkasanga ibyo byawe bimeze bite? Amafaranga, icyo ushaka si amafaranga, icyo ushaka si amafaranga. Telefone yawe ntiriho? Telefone irahari. Amafaranga yawe ni angahe? Nari mfitemo 200,000. 200,000, ngiye kohereza 300. Erega n'ubundi kuva Sibyo? kuva kare kose ngiye wigeze kuyakoherereza umbanira nabi. Ngiye kuyakoherereza. Kuko ari Ariko abantu ndabizi neza ko baduteranya. ntacyo ari buguhindure. Nta ngenega, nta kibazo Roza, mfitanye ndakuzi, n'umuntu. ntacyo amafaranga yaguhinduraho, mbisa nigire mu kazi. Uhaha uronka. Hanyuma rero ubwo niwisaza ibyo bindi ni ibyawe. Ntabwo nisaza. Niza hano bakambwira Njye ntabwo urajya kurya amashu hariya ntabwo aho wamenyereye kuyarira. Ngaho urabeho. Najya mpekenya amashu. None ko ari byo ukunda, nabo ushobora kubiyakunda, ushobora kubiyakunda rwose kubera ko Genda uhahe uronke. akazi kawe. Nambaye amafaranga ariyo mperaho, noneho ngenda ogesha amarafu. Ako mama. Mama, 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 icyo kama amatwi amahene, nta n'isoni, wowe gatinyuka. Nose ubundi mama, reka mubaze, urimo gushaka Umva, jyewe mbanze ibyawe nkubwire wibereye rero. mu biki wowe? Reka mbanze nkubwire, yaba ari umbere, yaba ari ugize ibiki, ntabwo bindeba. Enye nge nawe. Banza hano urebe hano kuri guture, hano hari ahantu narindi, witegure ko ngiye nzajya kuri polisi nkakurega, urumva? Ndega iki? Mama, reka nkubwire. Shusha, mama. Nishe njyenyine. Turi kumwe. Ariko icyaha njye naragihaniwe. Ni icyawe. Urumva? Ni icyawe. Kandi ndeba uyu ntabwo ari nyirankotsa wa Ufite Roza. ikihe kimenyetso? Urumva, uyu ntabwo ari nyirankotsa wa Roza. Ufite Nibwo ikihe uzabimenya kimenyetso? ko nakubyaye utambyaye, urumva? Nibwo uzamenya ko nakubyaye utambyaye umunsi uzaba uri hariya. Uri muri gereza, uri kurya impungure, nibwo urabona ukuntu usigaye usa warabyibushye. Uri kuribona umunsi uwo musatsi wawe uzavaho bakakogosha ugasigara usa n'ikibuno, nibwo uzamenya Nyirankotsa. Soni, nta kimenyetso mfite. Wowe urantwara umugabo wanyuze ukaza no kuncyana ngo nta kimenyetso mfite. Cyakora ucunge sana ibyo bintu byawe ntazabishyiramo urukundo. Ako noneho si gusa bahinduye n'umutima.